Okay, ubu tugeze ku cyo twita ubumenyi rusange bw'ururimi. Ubumenyi rusange bw'ururimi, mukurikire neza. Iyo bakubajije ku gice kijyanye n'ubumenyi rusange bw'ururimi, ubwo urumva ko bashobora kuba bakubajije imigani, gusubiza ibisakuzo, bashobora kuba bakubajije gusimbuza amagambo ari mu dukubo yabugenewe, bashobora kuba bakubajije ibintu nk'ibyo ngibyo. Hano rero ikibazo cya 13 kirabaza kiti: "Uzurisha iyi migani y'imigenurano." Uzurisha iyi migani y'imigenurano. Icya mbere: akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Songa iyo tuba akababaje umutima. Uzuza. Akababaje umutima. Sympathique. Shengura umutimanama. Akababaje umutima kazindura amaguru. Uwo mugani iyo tuwuvuze ngo akababaje umutima kazindura amaguru, ubundi iyo ubabaye cyangwa se hari ikintu kikubabaje cyangwa se ufite gahunda yo kujya gushaka nk'amafaranga, reka dufate nk'urwo rugero, mu yandi magambo amafaranga niyo akubabaje cyangwa se amafaranga nyine arimo aratuma umutima wawe kuba ushaka amafaranga cyangwa se kuba utayafite ari gutuma umutima wawe udageze gute, udatuza. Ariko tuvuge wenda iyo uvuze uti wenda ejo hari ahantu nzajya kuyavana mu gitondo cya kare, ushaka tuvuga ati urya urara udasinziriye, urara wibaza kuri icyo kintu. Niyo mpamvu bavuze rero ngo akababaje umutima kazindura amaguru. Murimo murabyumva neza? Okay, umugani wa kabiri: se nta umwe, nta umwe, haraburamo iki? Nta umwe, nta umwe, nta mugabo umwe. Murabyumvise? Okay. Ikigo iki inzira umugenzi. Ubwo hagati y'inzira n'umugenzi hari iki? Inzira umugenzi. Sympathique. Inzira. Songa. Inzira. Ntibwira umugenzi. Mugomba kumenya imigani, mugomba kumenya imigani. Ikibazo cya 14 kiratubaza tuti: uzuza ibisobanuro kimwe. Kugenda. Kugenda nka nyomberi. A, B, gukuka umutima. C, gutera isekuru. D, kugwa agacuho. E, kugenda amasigamana. Tugiye kureba se iyo tuvuze kugenda nka nyomberi. Amasigamana. Iyo tuvuze kugenda, Sympathique. Nyomberi. Kugenda nka nyomberi ubyumva ute? Kugenda nka nyomberi ni ukugenda burundu. Mu yandi magambo ni ukugenda utazagira gute? Utazagaruka. Ubwo tugendeye ku magambo baduhaye, batubwiye ngo kugenda wihuta, kunanirwa cyane, kugenda burundu, gucumbagira, kugira ubwoba. Igisubizo ni ikiyemo hariya? Ni ukugenda burundu. Ni ukugenda burundu. Songa niwe ngiye kubaza. B, iyo tuvuze gukuka umutima ubyumva ute? Dufite ibisubizo hariya. Ese ni ukugenda wihuta? Ese ni ukunanirwa cyane? Ese ni ukugenda burundu? Ese ni ugucumbagira? Ese ni ukugira ubwoba? Twabajwe Gukuka gukuka umutima. umutima. Urumva muri aya magambo igisubizo ari iki? Ni gukuka umutima. Dufite ibisubizo. Icya mbere kiravuga ngo kugenda wihuta, icya kabiri kikavuga ngo kunanirwa cyane, gatatu kikavuga ngo kugenda burundu, kane kikavuga ngo gucumbagira, gatanu kugira ubwoba. Ese ubwo igisubizo ni ikihe, Songa? Kunanirwa cyane. Okay, Sympathique, waho igisubizo twumve. Gukuka umutima ni kugira ubwoba. Nko kugira ubwoba. Eh. Iyo tuvuze ngo umuntu yakutse umutima, nyine wumva ufite ubwoba nyine. Wenda tuvuge nimba ari ikintu wabuze, uvuga ati baraza kunkubita iwacu, nimba ari ikayi banyibye ndahera he mbabwira. Icyo gihe iyo ufite ubwo bwoba nibyo bita kugira gute? Gukuka umutima. Kumva nyine mu yandi magambo ufitiye ubwoba ikintu cyangwa se ari ikintu cyakubabaje cyangwa se ari ikintu wataye. Ngira ngo mwamaze gusobanukirwa icyo kintu. Songa, wabyumvise? Eh. Wabyumvise? Yego. Sympathy, wabyumvise? Eh. Okay, reka dukomeze. Gutera isekuru. Ye, gutya tuze gutera isekuru, eh? Gutera isekuru ubyumva ute? Ese ni ukugenda wihuta? Ese ni ukunanirwa cyane? Ese ni ukugenda burundu? Ese ni ukugenda ucumbagira? Ese ni ukugira ubwoba? Gutera isekuru ni iki, Sympathy? Gutera isekuru ni ugucumbagira. Ni ugucumbagira. Songa, niko nawe ubyumva ra? Mm. Okay, ubwo igisubizo tubonye ko ari ukugira gute? Ari ugucumbagira. Aha namba D cyangwa se ku kibazo cya D, 14 D, kugwa agacuho. Isi iyo tuvuze kugwa agacuho ubyumva ute? Ese wumva ko kugwa agacuho ni ukugenda wihuta? Ese ni ukunanirwa cyane? Ese ni ukugenda burundu? Ese ni ugucumbagira? Ese ni ukugira ubwoba? Kugwa agacuho, Songa, wumva ari iki? Kugwa Iyo tuvuze ngo agacuho. umuntu yaguye agacuho ubyumva ute? Kugwa agacuho. Yego. Kunanirwa cyane, kunanirwa. Bavuga Kunanirwa. Kunanirwa cyane. Soma neza. Kunanirwa. Ikinyarwanda, kunanirwa cyane ntabwo ari ukunanirwa Kunanirwa. cyane, bavuga kunanirwa cyane. Ni ukunanirwa cyane. Ni ukunanirwa cyane nyine, kumva wananiwe. Ni ukunanirwa cyane. Iyo bavuze nyine ngo umuntu yaguye agacuho, baba bashatse kuvuga yuko uwo muntu yananiwe, mu yandi magambo ntabwo agishoboye gukora akazi ke neza. Icyo nicyo bita kugira gute? Kugwa agacuho. Kugwa agacuho. Kugenda amasigamana. Iyo tuvuze kugenda amasigamana, Ni ukugenda wihuta. Kugenda wihuta. Kugenda Wihuta. Kugenda wihuta. Aha, kugenda amasigamana nyine, wihuta cyane, nta kigutangira, eh? Tuvuge nk'iyo wakererewe nko kujya ku ishuri, uvuga ati bari bumpane nintinda, mwarimu nanyuzeho akanyafu kuko natinze. Icyo gihe ukagenda wihuta. Iyo nugenda wihuta, ibyo nibyo bita kugenda amasigamana. Ibintu twarabyize mu Kinyarwanda. Ntisireho kano kantu mukumvise neza. Twari turimo dukora icyo bita révision, cyangwa se révision ku kijyanye n'ubumenyi rusange bw'ururimi, aho twagarutse ku kintu kijyanye no kuzuza imigani y'imigenurano, ndetse tuza no guhuza amagambo dukurikije uburyo ijambo risobanura. Aho ngira ngo twese twamaze kuhabona. Murakoze cyane. Abakurikiye Damas Teach TV mwese, turabashimiye cyane. Tubitsa gukora subscribe. Nimba ukunze video yacu, kora like ndetse na comment, utibagiwe no kubisangiza n'abandi ukora share. Turabakunda cyane. Thank you for watching.